Oh yes, uyu munsi rero ngarukanye n'ubusobanuro bw'amazina nk'uko bisanzwe muri kumwe nanjye Bikorimana Eric. Uyu munsi rero ngarukanye ubusobanuro bw'amazina menshi. Abantu benshi mwari mufite amazina ariko mutazi icyo asobanuye, ariko uno munsi ndakeka mugiye kumenya icyo amazina asobanuye. Bantu namwe mushaka kwita amazina abana banyu, jya ushishoza urebe ubusobanuro bw'izina ugiye kwita umwana wawe kugira ngo ejo utazicuza wumvishe ubusobanuro bw'izina ry'umwana wawe. Ubu rero no munsi icyo nakubwira cyo banza ugira utyo ukore subscribe kuri no channel, nta yindi ni ya 250, ubundi uryoherwe ukomeze urebe n'izindi video zirahari usharinge nta kibazo. Uyu munsi rero wakibaza ngo tugiye guhera kuri he zina. Duhereye kuri Jack rero bikaba bisobanura kwiyegereza. Iri zina rero abantu baryitwa bakunze kurangwa no kuba ibihangange cyane rwose. Nimba uri Jack wumve yuko nawe ugomba guharanira kuba igihangange. Ikindi kandi rero Jack akunze guha cyane ibitekerezo umwanya kurusha ibintu, kandi ba Jack bakunda gukora utuntu twinshi dutandukanye, twinshi cyane rwose. Ikindi wamenya kuri ba Jack, bakunda umwimerere, ibintu by'umwimerere, kandi baritonda cyane. Rero tukaba tugiye ku izina rya kabiri, ari ryo wakibaza uti nirihe. Tugiye kuri Jackson rero nk'uko mubyumva harimo izina Jackson bikaba umwana, bivuze ngo Jackson bisobanura umwana wa Jack. Iri zina rero rikaba rituruka mu rurimi rw'icyongereza. Icyo wamenya rero kuri Jackson akunze kuba ari umuntu ugira imbaraga nyinshi cyane rwose. Ba Jackson rero bakaba bagira, nk'uko nabikubwiye, bakaba bagira ingufu nyinshi, bakunda icyo bita liberite, bakunda kwigenga kandi bakunda gutegeka. Ba Jackson rero bakunda kwiha intego, kandi icyo nakubwira cyo bakunda impinduka, kandi icyo biyemeje bashyirwa ari uko bakigezeho. Reka tuve kuri Jack rero tujye kuri Alvin. Alvin rero ni izina rikomoka mu rurimi rw'Ikidage, rikaba risobanura wiyubashye kandi udahemuka. Imwe mu mico y'aba Alvin rero bakunze kugira uburyo bwihariye bakoramo ibintu byabo rwose, bakabikora batuje, kandi niyo yaba adatuje ariko afite uburyo bwihariye akoramo ibintu byiwe ukaba utapfa kubimenya. Ba Alvin rero bazi kwiha intego kandi bakazigeraho cyane rwose. Ikindi kandi barihambira ku murimo, iyo bari ku murimo ntago bajya bapfa kunanirwa cyane ku buryo wavuga ngo barananiwe. Barihambira bagakora cyane kugira ngo babashe kugera ku ntego zabo. Alvin rero babasha kugirirwa icyizere, kandi icyizere wabahaye ntago bakunda kuba bagitakaza uko biboneye. Ikindi wamenya kuri ba Alvin, bazi gukemura ibibazo nta mbogamizi, kandi nta naho babogamiye mu kibazo waba wabagejejeho. Reka turekane na Alvin, ahubwo tujye kuri Rose rero ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini. Rikaba rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini rero. Rose bikaba bisobanura iroza. Iroza rero ba Rose, mwumve ko ari mwe tugezeho. Ba Rose rero barangwa no kumenya gufata umwanzuro mu byo bakora. Akenshi na kenshi rero Rose ni umuntu ukunda kuvugira hejuru ariko atari cyane. Ba Rose rero babasha gutanga amakuru uko bikwiye. Buriya icyo wamenya kuri ba Rose barakora cyane kurusha uko bavuga.
Rose rero ni umuntu uwo ari we wese witwa Rose akunze kuba ari umuntu ugaragaza amarangamutima yiwe uko ameze. Ba Rose rero muriyumvishe. Rero dukomeje kuri izina ryitwa ngo iki? Dukomereje kuri Gaston. Gaston rero ni izina rikomoka mu rurimi rw'Ikidage, rikaba risobanura uwakira. Aba ba Gaston rero barangwa no kugirirwa icyizere kandi barihambira kugira ngo cya cyizere bagiriwe bataza kugitakarizwa. Abo ba Gaston rero baba bumva nta kintu kibasha kubatanga imbere mu byo bakora byose, niyo mpamvu bihambira kugira ngo izo ntego zabo bazigereho. Iri zina rero rikaba rihabwa umwana w'umuhungu. Gaston rero amahirwe masa. Reka dukomezanye n'izina Vanessa. Vanessa rero ni izina rikomoka mu rurimi rw'Ikigereki. Vanessa rero rikaba risobanura ikinyugunyugu, mbese kipepeo. Ba Vanessa rero bakunze kurangwa n'ubumuntu kandi bagira impuhwe nyinshi. Ba Vanessa rero bakora ibintu byabo byose ku murongo kandi akenshi bagaragaza ibibarimo, ntago bakunda guheranwa rwose. Ayo niyo mazina rero nari mbafitiye uno munsi, tuzahure ubutaha. Ariko nimba ufite izina ukaba ushaka yuko nari gusobanurira, wanyandikira inbox cyangwa se ukandika muri comment, ubundi izina ryawe nkazari gusobanurira ubutaha. Mbibutse yuko ushobora gukora subscribe kuri channel yacu ya 250 kugira ngo dukomeze gukorana neza. Kora share ndetse ubikundishe n'abandi bantu bose, ubundi uraba utanze umusanzu wawe. Mugire umugoroba mwiza. Ciao ciao, shalom shalom.